KMDC nongeye kubasuhuza mbifuriza kugira ibihe byiza aho muri hirya no hino hatandukanye abari mu gihugu cy'u Rwanda abari mu Burundi abari muri Uganda muri Tanzania Kenya Sudani Somali Republika ya Demokrasi ya Kongo Zambia Mozambique Afrika yose muri rusange mugabane wa Amerika abari muri Canada abari muri Burayi abari muri Asia abari muri Oceania mwese mukomeze kugira ibihe byiza cyane tubifurije gukomeza kugubwa neza amakuru turimo muri akakanya by'umwihariko ari kutugeraho muri akakanya biri kuvugwa ko urugo rw'umuvuzi gakondo umupfumu kabuhariwe mu Rwanda yesa amakuru rero ari kutugeraho nuko by'umwihariko urugo rw'umuvuzi gakondo umupfumu kabuhariwe imana y'i Rwanda rutanga urw'amaboko umuvuzi kabuhariwe kugeza ubu ngubu inkongi y'umuriro yibasiye urugo rwe ese urugo rwe rwatwitswe n'iki byaje kugenda gute kugira ngo uru rugo rushye by'umwihariko rero hari abagira bati bishobora kuba ari ibitega ibidaimoni byahatwitse ariko nanone umuntu akibaza ati ese urugo rw'umupfumu rwatwikwa rute n'amadaimoni kandi ari umwe mu bavuzi gakondo bashobora kuba bahangana n'ibintu nk'ibyo abandi bakavuga bati n'inkongi y'umuriro yahatwitse iturutse kuri insandi de mezo by'umwihariko rezando majoma des appareils hari uburyo ibikoresho bimwe na bimwe biba byakoreshejwe nabi mu rugo hanyuma bikaza gutera inkongi y'umuriro ibi ngibi rero biri kuva hehe biri guturuka biraterwa n'iki kugira ngo urugo rw'uyu mupfumu rushye ibyo byose ni ibintu biri kugenda biba naje mu kanya gato yambibabwira ariko by'umwihariko igihari nuko ubwo urugo rw'uyu mupfumu rwashyaga by'umwihariko uyu mupfumu akaba n'umuvuzi gakondo ubwo rwashyaga abantu bari bahagaze hanze aho ngaho bareba murabizi yo umuntu bundi agize atya akagira ibyago urugo rwe rugashya abantu baratabara bagahurura abazanye ibyo bazana bagatabara bakavuga bati nyamuneka nimuzimirize umuntu urugo rurahiye ubwo uyu wewe rero iwe hashyaga ni tuvuga gushya ntimugire ngo ni bya bindi by'iyi minsi ni ikirori ahubwo n'umuriro wagurumanye inziri gushya hanyuma rero yabandi biri gushya nibura abantu barahurura bagatabara ariko yuwe abantu bari bari ku ruhande bahagaze bashungereye bareba avuga ati se ko mudatabara umuntu ko agize ibyago ese umuntu ko ahishije inzu kuki nta muntu numwe uri kugira cyangwa atabare abantu bati ibi bintu nta wahita byivangamo wamenya ari ibiki wajya kuzimya amadayimoni akagufatiramo waba uri kuzira iki bije kurangira rero rwose inzu y'umupfumu ihiye abantu bari hanze bari kureba nta numwe ugerageza nibura ngo atabare cyangwa se avuga ati ese uyu muntu arazira iki turamufasha iki nuko byaje kugenda hanyuma rero amakuru rero ari kugenda aturuka hirya no hino nuko kuri uyu wa gatanu tariki ya 9 Gashyantare 2024 inkongi y'umuriro yibasiye ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco kiyoborwa n'umupfumu rutanga rw'amaboko giherereye mu murenge wa Gisozi akagari ka Musezero umudugudu wa Nyakiriba mu karere ka Gasabo inkongi rero yibasiye inyubako ya rutanga rw'amaboko irashya irakongoka umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali SP Sylvestre Twaje Amahoro yatangarije itangazamakuru ko inkongi yahereye mu gisenge cy'inzu gusa hataramenyekana icyateye iyi nkongi hagikorwa iperereza ariko rutanga rw'amaboko yatanze amakuru avuga ko ishobora kuba yatewe n'ibishashi by'umuriro byaturutse ku mureko bari barimo basudira ku nzu yo hejuru ati inkongi yaje
yangije inyubako ndetse na bimwe mu byari muri iyo nzu gusa urwego rwa polisi rushinzwe kuzimya inkongi z'umuriro rwahageze rufatanyije n'abaturage babasha kuzimya inkongi itari basira izindi nyubako byegeranye SP Twaje Amahoro avuga ko ubuhagi hakiri gukorwa cyangwa se habarurwa ibintu byose byangijwe n'inkongi kugira ngo bamenye agaciro k'ibintu byaba byangiritse hanyuma kandi amakuru avuga ko abantu bagerageje by'umwihariko n'ibindi bitangaza amakuru bitandukanye natwe turacyagerageza kuvugisha rutanga rw'amaboko kucyaba cyateye iyi nkongi gusa ntarabasha kwitaba telefone mu butumwa yanditse nibwo yavuze ko bari bari gusudira iyi nyubako kuko urabona ko ni inyubako ikiri shyashya itaruzura gusa kugeza n'ubu ngubu nta kintu aratangaza ubwo naza kugira icyo abivugaho nacyo turaza kukibabwira SP Twaje Amahoro agira inama abantu kujya birinda ibintu byose byateza inkongi birimo gucomeka ibintu igihe batari hafi yabyo kugenzura niba insinga z'amashanyarazi nta bibazo zifite ndetse no gutanga cyangwa se gutunga za kizimyamwoto igihe bahuye n'inkongi cyangwa se bahuye n'ikibazo nk'iki ngiki ngo babe babasha kwirwanaho bakazimya iyo nkongi igihe polisi yaba itarahagera Iyi nyubako rero y'uyu mupfumu hari abantu benshi mu bagenda batanga ibitekerezo bagira bati gute wambwira ko inkongi y'umuriro ifashe inzu yarangiza igahera hejuru mu gisenge aho guhera hasi urareba rero ukabona inyubako yahereyemo hejuru mu gisenge yaka imanuka isubira hasi bazimije itarazima ni inkongi nako ni inzu ya etage igeretse kabiri ubwo igice cyahiye nicyo hejuru nubwo rutanga avuga ko yaba yatwitswe cyangwa se inkongi ikaba yaturutse kukuba bari gusudira hejuru ese abasudiraga bo bahise bajya he kubera iki inzu yakomeje gushya abantu bahagaze bareberera ntihagire nibura n'umwe umanuka ngo agire ngo reka turebe ukuntu twafasha uyu muntu iyi nkongi turebe ko twayigabanya turebe ko twamutabara hataragira ibintu byinshi byangirika hanyuma rero ubwo rutanga rw'amaboko ntaraboneka igihe ari buze kubonekera kuri telefone cyangwa se hakagira handi ashobora kuba yanyuza amakuru agaragaza by'umwihariko uburyo inzu ye yakongotse nabyo turaza kugenda tubibatangariza turacyagerageza rero kwegera abaturage bari hafi uri kubona ko bose bari kugenda bahungira kure bitaza ariko ubwo nabyo turaza kubibabwira abari bubashe kutuganiriza turaza kubabwira uko byifashe gusa mubiri guhwihwiswa hirya no hino ku ruhande baragira bati uyu muriro ntabwo ari gusa ntabwo ari inkongi yonyine ahangaha harimo n'ibindi bintu kuko nta kuntu imbaraga za kwaka zigahera hejuru ariya bamwe baragira bati bishobora kuba ari abakurambere bamutwikiye inzu abandi batubwo n'imana zitashimye ibitambo ubwo rutanga waraza kutubwira turaza no kumubaza niba koko bitaba byatewe n'uko imana zitakiriye ibitambo ndetse n'ishimwe rye ndabona rwose byitwa ikigo nyarwanda cy'ubuvuzi bushingiye ku muco gakondo inyubako ndende rwose iri kumwe n'izindi byegeranye bifatanye hepfo urutoki rubyegeranye insina zababutse amababi yahiye hanyuma ibintu byari biriho hejuru byose bisakaye inzu uri kureba ukabona byose byahiye byagurumanye cyakora ndabona noneho hari abaturage batangiye kugenda bazana amatiyo y'amazi bajya kumenaho bamwe bati musigeho mwishyiraho amazi kuko amazi ashobora gutera ikibazo nanone amazi mu muriro byongeye w'amashanyarazi ariko amazi mu
umuriro w'amashanyarazi nayo yakora mu gihe cyo kuzimya inkongi gusa mu gihe wamaze gukupa amashanyarazi atakibasha kugeramo hahandi umuriro uri kubera bakubwira ko rero igihe cyari cyo cyose inkongi y'umuriro ifashe inzu yawe uhita uhamagara polisi byihuse ikakubwira uko ubigenza ariko noneho ibyo byose ubikora wamaze kujya kuri fizibre ugakupa umuriro w'amashanyarazi hanyuma ukabona kugira ibindi bikorwa ukurikizaho hanyuma kandi ikindi nanone nuko polisi y'u Rwanda yibutsa abantu ko igihe bakeneye amahugurwa kubijyanye no kuzimya no gukumira inkongi z'umuriro ushobora kuyihamagara ikaza ikaguha amahugurwa haba wowe ubwawe ku giti cyawe cyangwa se haba no mu rugo iwawe cyangwa se ukitungira na ka kizimya moto kuko mbere yo kukaguha bakwereka uburyo gakoreshwa ikindi kandi nanone hari uburyo bwiza bwo kushyira no gushinganisha imitungo yawe gushyira imitungo yawe mu bwishingizi kugira ngo igihe habayeho ikibazo cy'inkongi uzabone uko wishyurwa kugeza ubu ngubu rero iki kigo cya Rutanga nabyo araza kutubwira niba kiri mu bwishingizi ubu kiba kiri mu bwishingizi yaba afite amahirwe yuko ibyangiritse bishobora kuza guhita byishyurwa ariko abaye ataragishyize mu bwishingizi yaba ari mu muhombo inzu yashya nyine igakongoka hanyuma agasigara ategereje ubufasha bw'abagira neza uzanye igihumbi uzanye bibiri uretse ko uyu nguyu yataye abura ashobora no kugira utyo ukabona imana zirongeye abazimu baramwubakiye inzu ye ikongera ikaba nzima nibyo ngibyo rero biri kuvugwa kwa Rutanga rw'amaboko inzu ye irahiye irakongotse muri aya masaha gusa turacyashakisha ukuntu twavugana na Rutanga akatubwira uko bimeze reka tubifurize gukomeza kugira ibihe byiza aho muri hirya no hino hanyuma uko amakuru ari bukomeze kugenda atugeraho turaza kugenda tuyasangira akanya na kanya ciao ciao.